ikaze kuri uyu muyoboro jidese uburyohe bw'imyandiko aho yumvira icyanga cy'amagambo uyu munsi icyanga cy'amagambo turagishakira muri iyi mvugo igira iti bwari bwiza iyo butamenywa na bose bwari bwiza iyo butamenywa na bose ni ubuki baba bavuga ikaze uri kumwe na ngeje jidese jean daniel sida yigaye reka bwari bwiza iyo butamenywa na bose tubushakire muri uyu mwandiko w'isega n'inzigo tujye mu wundi mwandiko ugira uti injangwe yacitse umurizo dusoreze ku isega n'umuntu isega n’inzigo inzigo kera isega yinjiye mu nzu mu gicuku igwa mu ngunguru irimo inzigo y'umukara mu gitondo nyiriyo nzigo araza ngo akubita amaso iyo sega akeka ko yapfuye ayikuramo ayijugunya ahantu mu rubingo isega yifatira y'ishyamba mbese iranduruka izindi nyamaswa zayibona zikayitangarira zita ku kabara keza wagahahiye he indi iti ni mwahamenya ubu ndi umwami wanyu ntabwo ndisega nk'amwe si zitangiye kuyihakwaho biratinda izo nsiga zisanga ifite imyifatire nk'iyazo zibijyamo impaka ziti muri iri joro turayigenzura turebe ko atarisiga koko ijoro ririmbanyije zirayishagara zirasakuza zirataka cyane yayinde nayo yumvise urwo rusaku iriyubagirwa nayo irasakuza isega zose ziyumvise ziraseka ziratembagara zititura kumenye rero ntukiri umwami wacu urisega nkatwe ikimwarukira yica ariko ntiyazihishurira aho yakuye iryo bara reka dukombereze noneho muri uyu mwandiko w'injango yacitse umurizo byayigendekeye bite injangwe yagiye gufata inkoko ifatwa n'umutego yica umurizo ihura n'izindi zigenda ziyiseka iza guhagarara irazibwira iti mfite ijambo rimwe mbabwira izindi ziti tuguteze amatwi nayo itimirizo yacu iraturushya rwose kandi n'iyo dushatse kwihisha mu mwobo ntituma twihisha rwose ngo turangiriremo twagenda kandi tukayikurura inyuma yacu cyangwa tukayishinga ntabwo dushobora kuyihisha ngo idukundire ndetse n'iyo dushatse gufata imbeba turayizunguza zikatwumva zigahunga ikindi kandi mutayobewe ni uko dukunda gufatwa n'umutego ku murizo yewe rero nanze ko wazongera kundushya ukundi ndawuca nicyo gituma mbagira inama yo kuyica mwese ziseke ari cyo biratinda inkuru muri zo irayibaza iti muri twe hari uwakugannye kwimirizo yacu iturushya igituma tubwire utyo ahari ni uko wawucitse ahubwo urashaka ko natwe tumera nkawe ngo we kubura umurizo wenyine igendere twakumenye ngo yumve ayo magambo yitayirukanka yikure ityo mwisone dusoreze ku isega n'umuntu umunsi umwe umuhari wahuye n'isega urayibwira utu umuntu agira intege cyane nta nyamaswa yamukira itamuhenze ubwenge isega itiyomba n'umuntu rimwe risa ni ukuri nahera ko musumira umuhari utejeho uzaze nkwereke umuntu kandi nzamugufasha ni uko ngo buke mu gitondo isega n'umuhari bijya kwicara ku nzira aho umuhigiye yajyaga anyura iminsi yose ubwa mbere hanyura umusirikare ushaje isega ibaza wa muhari iti uyu ni we muntu umuhari utoya uyu yahoze ari we kera inyuma ya wa musaza haturuka umwana azamukurikiye isega iti umuntu ni uyu umuhari utuyazaba umuntu kera ubu ntaraba we hashize akanya umuhiyage ahinguka hirya afite imbunda ku rutugu n'inkota mu bitugu umuhari noneho isega uti dore noneho umuntu araje genda umufate ngewe nigiriye mu mwobo wanjye ni isega igenda igira ngo ifate wa muntu imugeze iruhande wa muhigi ntiyatinya ayikubita isaso hagati y'amaso isega ntiyabyitaho izinga umunya ikomeza kumusatira umuhige arongera ayikubita irindi saso isega irihangana iramwegera cyane imaze kumwegera akura inkota ye ahita hose isega igenda ivirirana isanga umuhari itaka cyane umuhari urayibaza uti mbega mwana bada aba anibonesheje wa muntu isega iticaje akasinye arinze intege z'umuntu niwe ugira intege z'ukuri ubwa mbere yenze inkoni yari ku rutugu ayishyiramo umwuka ayinturikiriza mu maso birantokoza rwose arongera ubwa kabiri abinturikiriza ku mazuru numva bimeze nk'unteyeho amabuye mbese biryana nk'urusenda arongera yikuramo urubavu rumwe ararunkubita ntarengiye gupfa rwose umuhari uterega umenya wahashye ntuzongere kwirata ukundi rero uhuguhiga ubutwari muratabarana ubwenge busumba ubugabo ngiye rero imyandiko itatu ikubiyemo bwari bwiza iyo butamenywa na bose ngira ngo igisubizo mwacyumvise ko ari ubwenge ubwenge ariko busumba ubugabo bikubiye rero muri iyi myandiko itatu uwa mbere isega n'inzigo uwa kabiri injangwe yacitse umurizo uwo dusorejeho wa nyuma ni isega n'umuntu babwire iki nimugore sabusikarayibe layike shayina komenti iki cyanga cy'amagambo kigere kuri benshi naho ubutaha cyawe uca umunsi umwe umuhari wahuye n'isega urayibwira utu umuntu agira intege cyane nta nyamaswa yamukira itamuhenze ubwenge isega yombo n'umuntu rimwe risa ni ukurinahera ko musumira umuhari utejeho uzaze nkwereke umuntu kandi nzamugufasha nuko ngo buke mu gitondo isega n'umuhari bijya kwicara ku nzira aho umuhigiye ajyaga anyura iminsi yose ubwa mbere hanyura umusirikare ushaje isega ibaza muhari iti uyu ni we muntu umuhari utoya uyu yahoze ari we kera inyuma ya wa musaza haturuka umwana azamukurikiye isega iti umuntu ni uyu umuhari utuye azaba umuntu kera ubu ntaraba we hashize akanya umuhirya ahinguka hirya afite imbunda ku rutugu n'inkota mu bitugu umuhari noneho ubwira isega uti “Dore noneho umuntu araje genda umufate ngewe nigiriye mu mwobo wanjye ni isega igenda igira ngo ifate wa muntu imugeze iruhande wa muhigi ntiyatinya ayikubita isaso hagati y'amaso isega ntiyabyitaho izinga umunya ikomeza kumusatira umuhirya arongera ayikubita irindi saso isega irihangana iramwegera cyane imaze kumwegera akura inkota ye ahita hose isega igenda ivirirana isanga umuhari itaka cyane umuhari urayibaza uti mbega mwana bada aba anibonesheje wa muntu isega iticaje akasinya rinze intege z'umuntu niwe ugira intege z'ukuri ubwa mbere yenze inkoni yari ku rutugu ayishyiramo umwuka ayinturikiriza mu maso birantokoza rwose Arongera ubwa kabiri abinturikiriza ku mazuru numva bimeze nk'unteyeho amabuye mbese biryana nk'urusenda arongera yikuramo urubavu rumwe ararunkubita. Nari ngiye gupfa rwose Umuhari uterega umenya wahashye ntuzongere kwirata ukundi rero izindi nyamaswa zayibona zikayitangarira zita ku kabara keza wagahahiye he indi iti ni mwahamenya ubundi umwami wanyu ntabwo ndisega nk'amwe si bwo zitangiye kuyihakwaho biratinda izo sega zisanga ifite imyifatire nk'iyazo zibijyamo impaka ziti muri iri joro turayigenzura turebe ko atari isega koko ijoro ririmbanyije zirayishagara zirasakuza zirataka cyane yayinde nayo yumvise urwo rusaku iriyubagirwa nayo irasakuza isega zose ziyumvise ziraseka ziratembagara ziti turakumenye rero ntukire umwami wacu urisega nkatwe ikimwarukira yica ariko ntiyazihishurira aho yakuye iryo bara